Ni umusore ufite agatubutse, abikesha umwuga wo gusobanura filime. Ni umusore mwiza byahebuje, bitewe n'uko atasiba ku ntonde zimushyira ku ipimo ry'ubwiza, zivuga ko mu ntonde z'abahungu bahogoje imitima y'abagore yisangamo. Gusa igitangaje ni uko nta muntu byibuze wavuzwe yaba yaregeye ubwe byibuze amubwirira ibyuruhutse umutima, yewe na bya bindi bihuhwisa bivugwa ashwi. Manzi intera ikiri ya yindi ya nta gikwe. Ibi bigatuma benshi batekereza ko nta mugore azigera, kuko babona imyaka ye iri kubandanya. Gusa we si uko abyumva, avuga ko umugore azamugira, ariko ubukwe bwe ntabwo azi igihe buzabera. Ni umusore utangaje cyane washenjaguwe n'agakiza, akaba umukristo ubarizwa mu itorero rya ADEPR. Ibyo bimutesha ukubiri na manyinya, dore ko yivugira ko ikinyobwa cye ari yawurute. Mu magambo ye atari make agira, ntahwema kuvuga ko ari umusore ugira Yesu. Ese wamenye uwo navugaga? Navugaga Rocky Kimomo, Kirabiranya, Kibaruma, Ngombwa, Nkore neza bandebereho, ndetse n'andi mazina menshi akunda kwita yitakagiza. Amazina ye nyakuri ni Uwizeye Mark, yavutse tariki 24 Kanama 1991. Birumvikana ari gusatira imyaka 35 y'amavuko. Papa we yitwa Nzamurambaho Gerard, nawe mama we akitwa Immaculée Batamuriza. Uwizeye Mark wamenyekanye nka Rocky ni imfura mu muryango w'abana babiri, we n'umuvandimwe we Savimbi, nawe usobanura filime. Rocky yavukiye ku Muhima, gusa ntiyahakurira, akurira mu Gatsata, aho nawe yigiye amashuri ye abanza. Mu mwaka wa 2012 nibwo Rocky yarangije amashuri yisumbuye, ayarangiriza kuri Saint Joseph Kabgayi, kaminuza ayikomereza IPRC y'Iburasirazuba cyangwa IPRC East, asoza mu mwaka wa 2017 mu bijyanye n'ikoranabuhanga. Rocky wakuriye mu Gatsata abyirukanye n'uwitwa Rugaju Rigani ndetse na Murindahabi Irene, bakajya bajyana kureba filime zasobanurwaga na nyakwigendera Yanga. Rocky yakundaga iby'icyitegererezo, kuko ngo rimwe na rimwe yageraga mu rugo avuye muri filime bakabimukubitira. Asoje kwiga segonderi nibwo Rocky yabonye akazi k'ijoro atigeze avuga ko ariko yagakoraga kuva saa 4 z'ijoro kugeza mu gitondo. Nk'umuntu rero wakoraga nijoro yashakaga ikimugenza, ubundi akirebera filime z'abasobanuzi babiri yakundaga, aribo Yanga n'undi atigeze avuga izina. Uko ijoro ari rirerire, filime za Yanga nyinshi yarazirebaga, yazirangiza akareba n'iz'abandi basobanuzi. Gusa rimwe na rimwe akanyuzamo akareba n'izidasobanuye, kubera ko yari azi indimi nyinshi. Ariko nyine ugasanga abo basobanuye rimwe na rimwe barabeshyaga, ugasanga bari kongezaho gusobanura ijambo rimwe ku rindi. Ibyo byatumye Rocky agira umwete wo kuzaba umusobanuzi uzajya usobanura ijambo ku rindi, mu nzira yo kubiharanira we na murumuna we Savimbi. Bagize gutya begera umusobanuzi umwe Rocky atigeze avuga izina rye, ngo abafashe ngo ababwire inzira banyuramo ngo nabo binjire muri uwo mwuga. Ntibyigeze bibahira, kuko yababwiye kurisubiza aho barikuye. Yabibabwiye agira ati: ahubwo n'abandi basanzwe bagiye kugabanywamo hasigare nka babiri gusa. Rocky akimara kumva ko na ba Yanga bashaka gukurwa mu kibuga, we na murumuna we bigiriye inama yo gushaka uturimo tw'amaboko. Rocky nubwo yari amaze gucibwa intege n'uwo musobanuzi, gusa we ntabwo yadohotse, kuko yifuzaga kuzaba umusobanuzi ukomeye wa filime. Ahubwo yagiye gusura mushuti we, amuhuza n'umusobanuzi witwa Yakuza. We ntiyamwiriyeho nk'uwa mbere, amubera imfura, amutiza ibikoresho, hanyuma Rocky atangira gusobanura filime. Mu mwaka wa 2015 Rocky yigaga kaminuza, nibwo yasobanuye filime ye ya mbere yiswe Salem Witch Trials. Iyo filime yarakunzwe cyane, abantu bishimira kuyireba, ariko abonye boss we atarimo kumuha agahimbazamusyi, arivumbura arekera kuyisobanura. Icyo gihe abakunzi bagasobanuye bajyaga ku ba DJ bati: nta yindi dushaka uretse iyitwa Salem Witch Trials Rocky ari gusobanura. Ibyo byonyine byari bihagije kugira ngo boss we amugarure mu kazi. Yaramugaruye, akomeza gusobanura iyo seri, ahembwa amafaranga 40,000 by'amanyarwanda ku kwezi. Nyuma y'uko Rocky abonye ko imitima ya benshi amaze kuyigarurira, yateye umugongo rwa rusenda yahembwaga. Icyo gihe ahabwa akazi muri kampani ikomeye cyane icuruza filime yitwa African Movie Market. Aho hari mu mwaka wa 2016. Bigeze mu mwaka wa 2018, bitewe n'amafaranga n'ubwamamare bwe yari amaze kugira, ntibyari bikimwemera gukorera abandi. Bituma muri uwo mwaka wa 2018 ashinga kampani ye, ayita Rocky Entertainment. Iyi ikaba kampani yari ishingiye kwamamaza ubukerarugendo, gusobanura filime no kumanaginga abahanzi. Mu bahanzi iyi kampani yamanaginze twavugamo nka Murabyo The Warren, Emeline Penzi na Genius 44. Hari undi muhanzi nawe wamenyekanye cyane wamanaginze n'iyi kampani, nubwo byarangiye nabi, yitwa Papa Cyangwe, kuko byarangiye bashwanye batandukanye. Ahimbira Rocky indirimbo yitwa "Mu Bigori", avuga ko uwamuzanye ari we Rocky ari mu bigori. Rocky nk'umusobanuzi wakunzwe ndetse na n'ubu ugikunzwe, byatumye mu mwaka w'2019 yegukana igihembo cy'umusobanuzi mwiza wa filime wahize abandi. Bigeze mu mwaka w'2021 kandi yegukanye igihembo cy'uvuga rikijyana ku mbuga nkoranyambaga. Nyuma yo kubona ko filime z'agasobanuye bitahwemaga ko zirebwa kandi zikunzwe cyane kurusha na filime nyarwanda, sinema nyarwanda yishyize hamwe ishaka gukuraho agasobanuye bitewe n'uko kabiciraga isoko. Gusa icyo gihe Rocky wari visi perezida w'agasobanuye yarahagurutse maze avuga ko guca agasobanuye byaba bimeze nko guca umuceri ku isoko kugira ngo ibirayi bigurwe. Byaba Ferwafa igahagarika Premier League yo mu Bwongereza kugira ngo shampiyona yo mu Rwanda ariyo irebwa gusa. Nyuma y'iyi nkundura, agasobanuye karakomeje nk'ibisanzwe. Abantu benshi bajyaga batekereza ko ziriya filime zigora abasobanuzi bo mu Rwanda kuzirangura. Gusa ibi Rocky abisobanura neza mu kiganiro agiranye na Radiyo Rwanda. Yavuze ko ibihugu biri munsi ya Sahara bikiri mu nzira y'amajyambere hashyizweho koroherezwa ku buryo babona filime nziza vuba kandi bitabahenze kurusha uko uri muri Amerika byamworohera kuzibona. Igituma ibihugu bikiri mu nzira y'amajyambere byoroherezwa, byashobokaga ko hari imico yaho izo filime zikomoka baba bashaka gucengeza muri ibyo bihugu. Ikindi yavuze ni uburyo bwa siporo kugira ngo ibyo bihugu byiteze imbere. Kuri ubu Rocky afite abamukurikira benshi cyane cyane kuri YouTube channel ye Rocky Entertainment, ifite abayikurikira bakanze subscribe bangana na 1,200,000 birenga ubwo twakoraga iki kiganiro. Iyi ni YouTube channel ye igaragaza ko imwinjiza akayabo k'amafaranga. Ni nawe dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, tugushimira cyane wowe twabanye. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Gigs Monty. Mukomeze kugira ibihe byiza, nawe ubutaha. Imana ibarinde.